kuramya Imana biri personnel, ni wowe n'Imana. Abantu baba bahari baba badahari, uri mu cyumba uryamye, uri muri douche, uri koza ibyombo, uri gukora icyo ari cyo cyose, kuramya Imana ntabwo bisaba audience. Kuramya ni igikorwa cy'umwuka, ni igikorwa gikorwa n'umuntu wamaze kwakira agakiza, n'umuntu wasobanukiwe umwami we aramya. Hanyuma ni gikorwa kigamije kigenewe Imana gusa. Ntago nshobora kukubwira uko ndi kuramya biri direct, byerekeza ku Mana gusa. Ntabwo nshobora kuramya Imana ndi kukubwira, no. Ahubwo kuramya Imana kwanjye no kubwira Imana ikiri cyo mu buzima bwanjye. Donc guhamya neza iki Imana iri cyo mu mutima wanjye cyangwa mu buzima bwanjye, uko nasobanukiwe Imana, nature y'Imana cyangwa kamere y'Imana muri jewe maze kubona, no gutestifyinga kamere y'Imana, nyibwira Mana narakubonye, uri mwiza, urahambaye, urashoboye, urakomeye, ntawe musa. Birenze cyane, ni igikorwa udashobora gukora utarasobanukirwa Imana. Dukeneye gusubira ku isoko. Igihe cyose uvomye amazi akabura, usigarira ku to drop. Urabona ufunguye robine ukongera ugafunga, udutonyanga dusigara tugwa. Abantu benshi dusigariye ku mavuta y'udutonyanga gusa, ariko ntago tukiri ku isoko. Nta kintu tugifite cyo gutanga. Kuki dushobora kubona Hillsong yaje tukayishyuhira tukayiha amafaranga menshi, aba bandi bo hanze bose bakaza ugasanga umuntu yishyuye 50,000, ariko twakumva ngo Patient Bizimana yakoze concert ukumva ni za ndirimbo menyereye, kandi nyamara urayiririmba umutima wawe ugahembuka. Kuki utamutera inkunga kugira ngo nawe ejo mu gitondo abyuka agiye gushyira indi ndirimbo hanze ikomeze ihembura imitima y'Abanyarwanda? So nge ntago mbibona nko gucuruza impano. Tubahaye ikaze inshuti za Nkunda Gospel, mwe mwese nkuko mubimenyereye tujya dusura abantu batandukanye, tukabaganiriza, tukabaza byinshi ku buzima bwabo, uko bakora uyu murimo, iki kibatera kuwukora, n'ibindi byinshi ku buzima bwabo muba mwibaza kandi natwe mwatubajije. Uyu munsi rero nkuko mubireba kuri kamera za Nkunda Gospel, turi kumwe na mwene data cyane mumenyereye mu matsinda akomeye, mu bitaramo henshi cyane mujya muhura nawe. Uyu munsi rero twamubazaniye kugira ngo agire byinshi adusubiza, kandi wasanga namwe hari byinshi mwibaza ku buzima bwe mugiye gusubizwa muri kino kiganiro. Tubahaye ikaze, tubibutsa abantu batari bakora subscribe mubikore kugira ngo n'ibiganiro by'utaha bitazabacika. Mwene data tuguhaye ikaze, ntago nkuvuga nubwo amazina harayo nzi, ariko uratangira wibwira abantu badukurikiye kuri Nkunda Gospel. Yesu agumugisha. Murakoze. Nitwa Rwisumbura Yves Mahoro, abantu benshi banzi kuri Victorious. Ndi umukristo, ndakijijwe, nsengera muri Restoration Church i Masoro, ntuye Kicukiro mu Kagarama, nkaba mbarizwa no muri Alarm Ministries, nkaba ndi n'umuyobozi mukuru wa Fleo mu Rwanda. Ndibaza ari ibyo. Yves avuze ko akijijwe. Yves yakijijwe ryari? Yatangiye kwinjira mu nzu y'Imana ryari? Atubwire muri makeya kujyanye n'agakiza ke, uburyo yakijijwe. Natangiye kwinjira mu rusengero mu 2000 njyanye na mama, nkiri muto cyane. Ninjira muri Sunday School nk'abandi bana, ndazamuka, ariko nafashe umwanzuro wo gukizwa ku giti cyanjye mu 2005. Ndangije primaire ngiye gutangira secondaire, nibwo umutima wanjye wankomanze, numva ko ibintu nkora nta assurance y'agakiza mfite. Nibwo nari ntangiye kumenya ubwenge bwo gusobanukirwa ngo gukizwa n'iki, bigenda gute. Mpita mfata umwanya, ndatura, ndakizwa, kugera uyu munsi mpamya ko Kristo ari umwami w'ubuzima bwanjye. Byiza cyane. Kuva uwo munsi umaze gukizwa nibwo wahise winjira mu Imana, cyangwa wari usanzwe ukora, cyangwa haciyemo iminsi? Byagenze gute? Nagiye muri church ndi muto, ntarasobanukirwa ibyo ari byo. Muri Sunday School nari president w'abana
bo muri Sunday School dufite korali ikomeye cyane, twararirimbaga, twakoraga ama competition. So umurimo nawe utangiye kera ntarakizwa mu itorero ryitwa Rwanda for Jesus. Yes, niho natangiriye, niho nakoreye umurimo ndi muto cyane, ngenda nzamuka gahoro gahoro. Nyuma yo gukizwa nibwo nabikomeyemo ko nari maze gusobanukirwa uko bigenda n'impamvu yo kubikora. Umurimo wo kuramya, umurimo wo kuririmba, hari umuntu waba ukomoraho mu muryango wanyu, undi muntu waba uririmba warabyize? Iwacu rero uretse mama nakundaga kubona mu masaha ya nyuma ya saa sita mvuye ku ishuri nakangutse nk'abana byo kuryama kwa kundi uryama uvuye ku ishuri, mbyutse tukicara hanze tukaririmba indirimbo zo mu gitabo. Yatumye nzimenya cyane, donc twaricaraga akanganiriza, akanyigisha gusenga, tukaririmba indirimbo zo mu gitabo. Naho nakuye kuririmba cyane, niho nabikundiye, bituma numva ari cyo kintu nzafokasingaho nimara kugera mu nzu y'Imana. Bivuze ko nta handi hantu ugeze ukura ama training akwigisha ku kuririmba, ari ibintu wakuye mu rugo gusa aho ngaho? Nta handi nabikuye hadasanzwe, uretse ko haba muri Sunday School twari dufite abarimu beza batwigishaga. Cyane cyane uwo mushobora kumenya ni Patrick Kanyamibwa, umunyamakuru witabye Imana hashize igihe. Yari umwarimu wacu mu bana, atwigisha ko baririmba, hamwe n'undi bafatanyaga witwa Chaka Chaka. Ndabashimira cyane ko baturemyemo ikintu cyo gukunda ibyo dukora. So uko nzamuka maze gukura, nahuye n'abakozi b'Imana bagiye bamfasha kubona uko abantu bahimbaza, uko baramya, bigatuma nawe ugenda ubigiraho gahoro gahoro. Cyane cyane bari ku buntu ba Pastor Lisette, ba Pastor Martin witabye Imana, Pastor Sonia, abantu benshi barabazi, cyangwa se Pastor Julien Kabanda. Nibo twagiye tureberaho tukiri abana tuzamuka gutyo, maze kugera no muri Alarm Ministries. Buriya tugira abatoza beza cyane, cyane cyane umugabo witwa Mima na Chance. Baragutoza bakagukuramo cya kindi utarabasha gusohora, bagukuramo impano itarasohoka. Naho byavuye, nta rindi shuri nagiyemo ry'umuziki. Ukimara kubona ubwo bumenyi bwose, bakimara kugutoza ibyo bintu byose, ni iyihe stage ya mbere cyangwa se ahantu hambere waririmbye hasa nkaho hahuriye abantu benshi, wabyakiriye ute? Ahantu hambere naririmbye ntekereza hari stage nini, ni muri Casa Bonita Restoration Church ikiri i Remera itarajya Masoro. Mu 2013 nibwo ninjiye muri worship team yaho, nabwo natangiye kuririmba kuri ako gatuti. So guhagarara imbere y'abantu benshi, iteraniro ry'abantu 2000 uri muraramya, yari experience nini ntarabasha ko experiencinga. Gahoro gahoro Imana igenda inyagura. Urakoze cyane. Noneho tubwire kuramya, wakomeje uvuga kuramya ko winjiye mu matsinda yo kuramya. Kuri we kuramya ni iki? Umuntu uramya ni umuntu umeze ute? Kuramya ni iki muri rusange? Udusobanurire. Nkuko nabivuze, mba mu itsinda ryo kuramya no guhimbaza ryitwa Shekina. So kuramya no guhimbaza ni ibikorwa bibiri bitandukanye ariko bishobora gukorerwa hamwe. Guhimbaza bikorwa na buri muntu wese. Nawe nshobora kuguhimbaza wankoreye ikintu cyiza, kwa appreciate ikintu cyiza wakoze, cyangwa kwishimira ikintu cyiza wankoreye, mba ndi kuguhimbaza. So ibyo n'abantu bashobora kubibakorera, n'Imana wayibikorera, buri wese. Ariko kuramya ni igikorwa cy'umwuka, ni igikorwa gikorwa n'umuntu wamaze kwakira agakiza, n'umuntu wasobanukiwe umwami we aramya. Hanyuma ni igikorwa kigamije, kigenewe Imana gusa. Ntago nshobora kukubwira uko ndi kuramya biri direct, byerekeza ku Mana gusa. Ntabwo nshobora kuramya Imana ndi kukubwira, no. Ahubwo kuramya Imana kwanjye no kubwira Imana ikiri cyo mu buzima bwanjye. Donc guhamya neza iki Imana iri cyo mu mutima wanjye cyangwa mu buzima bwanjye, uko nasobanukiwe Imana, nature y'Imana cyangwa kamere y'Imana muri jewe maze kubona.
no gutestifyinga kamere y'Imana, nyibwira Mana narakubonye, uri mwiza, urahambaye, urashoboye, urakomeye, ntawe musa. Birenze cyane, ni igikorwa udashobora gukora utarasobanukirwa Imana. So kuramya bikorwa n'umuntu wasobanukiwe, wamenye Imana. Hanyuma kuramya biva mu mutima ushima, biva mu mutima ushima wuzuye kumenya Imana, cyangwa se wuzuye gusobanukirwa icyo Imana ikora mu buzima bw'umuntu. Urakoze cyane. Uko bitubwiye kuramya, nkurikije uko mbyumvishe, sinzi none niba kuramya byaba bikeneye audience ngo tuvuge wenda dufite n'urugero nka kuno tuvuga ngo dufite igitane cyo kuramya no guhimbaza, ngo wumve ko mu gihe uzaba ufite abantu benshi bakubise buzuye nibwo uzaba ugiye kuramya, nibwo haza, cyangwa se mu gihe muri kuri stage muri kurimba nk'abaramyi aribwo muri kuramya, cyangwa ni ikintu umuntu yakora ahantu hose n'ubu ngubu ushobora kwibuka ibyo Imana gukora ugatangira ukaramya? Kuramya Imana biri personnel, ni wowe n'Imana. Abantu baba bahari baba badahari, uri mu cyumba uryamye, uri muri dushe, uri koza ibyombo, uri gukora icyo ari cyo cyose, kuramya Imana ntabwo bisaba audience. Hanyuma ikindi, kuramya birenze kure cyane indirimbo. Kuramya birenze kuririmba. Kuririmba ni expression ntoya yo ku expressinga. No, abahanzi bahuriza hamwe amagambo meza yo kubwira Imana, yo kuyiramya, bikitwa indirimbo yo kuramya. Ariko kuramya ubwabyo ni umutima, bituruka mu mutima. Ntago ari ikintu ko nshobora kuza nkaririmba gusa mu mutima hibereyemo ibindi. Ntago icyo gihe mbyita kuramya. Ibyo ndabyita performance, ndabyita performance, abantu barabyumva. So kuramya birenze performance. Kuramya ni igikorwa kituruka mu mutima, uwo mutima wamara ku expressinga akari ku mutima kagasesekara ku munwa, ugasohora amagambo wenda, cyangwa se ukanaramiriza indani mu mutima, byose birashoboka. So ntago bisaba audience, yaba ihari yaba idahari, umuntu araramya. Guhimbaza nabyo ushobora guhimbaza uri wenyine. Guhimbaza Imana ntibisaba audience, ushobora kuyihimbaza uri wenyine, cyangwa se ugafatanya n'abandi kuyihimbaza, ukababwira imirimo ikora, bikabatera nabo kuba bayihimbaza. Ariko aho bihera cyane iyo ari iby'Imana bihera mu mutima. So ku buryo ushobora kubikora wenyine kandi bikagira na impact. Nubwo atuye ni ibintu biri personnel, ariko ntekereza ko cya kintu kiri personnel n'inyuma kizagaragara. Iyo ubonye mu makonseri witabira, mu bikorwa bitandukanye bikorerwa mu rusengero, kuramya ubibona ute? Biri ku kihe kigero mu mitima y'abantu? Nta mutima metre mfite ngo mbe napima umutima wuzuyemo kuramya, ariko dufashe abambere, umuntu yazaga aje kuririmba imbere y'abantu, yabanje kuramya ku giti cye, yamaze kuzura, yarangiza akabitembesha ku bandi nabo bikuzura. Uyu munsi difference ibamo nuko umuntu araza yajya kuri stage, abantu tukicara tugashaka kumwumva, tukumva ubuhanga. So iyi generation icyo nabona, icyo mvuga nabonye nuko abenshi twitaye kuri talent na music in general, iri nziza, iri perfect, ni na byiza, Imana ikwiriye ibintu byiza, ariko tukibagirwa ko nyuma y'ibyo bintu bigomba kuba biherekejwe n'umwuka uri indani, ujyanye n'ubusabane bw'umuntu bwihariye n'Imana. Icyo wakoreye indani nicyo kizimanifesta imbere y'abantu. Donc icyo wakoreye mu bwihisho uri wenyine, niba waje wuzuye, wasenze, wasabanye n'Imana, Imana ugiye kuririmba uyisobanukiwe, nugera n'imbere y'Imana bazayumva, bazayibona. Ndatanga urugero rworoshye. Abantu baje muri concert ya Prosper Nkomezi bashobora guhamya icyo ndi kuvuga. Prosper Nkomezi kuva yatangira kuririmba kugera avuye kuri stage, sinigeze mbona umuntu ari muri fanatisme, ahubwo buri wese yari afite umutima, binyuze mu ndirimbo ari kuririmba, ariko buri wese ubibona ko ari gusabana n'Imana ye. Bitandukanye kure na concert, ntayo ndi buvuge yindi kugira ngo hatagira uwo tuza kugirana ikibazo, ariko bitandukanye no kuza
umuntu akajya hari akaririmba tugafana nk'abari gufana Rayon Sport. So umuramyi agomba kuza. Serge yararirimbye neza aravuga ngo wandemanye umutima ukuramya uwuzuzamo umwuka wawe, uyu munsi ibimvamo biramvura. Byamara kumvura ngewe bigatembera mu bwoko bwawe bigahembura imitima, ariko byabanje kuvura ngewe. So igihe bitarabanza kukwinjiramo umwuka wera ngo akwereke Imana, agusobanurira Imana, umenye Imana, ugiye kuririmba uyisobanure ibe isobanutse mu buzima bwawe, ntago ushobora kujya imbere y'abantu ngo bigire impact. Bazumva indirimbo, bazumva amajwi, bazumva uburyohe bw'umuziki, ariko ntacyo bizashitura amarangamutima gusa, ariko nyuma yaho ntago ubuzima buzahinduka. Kandi icyifuzo cy'umukristo, mandate twasigiwe, Yesu agiye kugenda yaravuze ngo mugende mu mahanga yose mubwiriza abantu ubutumwa bwiza, abazizera mu babatize. Nukuvuga ngo icyo dufite nka mandate nk'abakristo bakiriye Kristo ni ukuvuga ngo indirimbo zacu nituziririmba umuntu azakizwe. Nicyo cyifuzo cyacu. So igihe cyose uzajya kuririmba ukabona nta musaruro, nta muntu uhembutse, nta mutima uhembutse nk'uko Serge yaririmbye, ntago uzaba uri gukora icyo wagenewe gukora. Nge niko mbitekereza, ni nacyo ntekereza ko generation yacu uyu munsi yakabaye focusingaho. Dukeneye gusubira ku isoko. Igihe cyose uvomye amazi akabura, usigarira ku tu drop. Urabona ufunguye robine ukongera ugafunga, udutonyanga dusigara tugwa. Abantu benshi dusigariye ku mavuta y'udutonyanga gusa, ariko ntago tukiri ku isoko. Nta kintu tugifite cyo gutanga, kuko twarakamiwe. Twamaze kugera iyo tujya, ntago tugishaka ntago tukijya ku isoko ngo tujye gushaka Imana itanga ibyo dutanga. Twebwe turashaka gutanga ibitwuzuye, kandi siko bigenda mu bwami bw'Imana. Urakoze cyane, amagambo arakomeye. Ndumva umuntu wese uri kuyumva hari icyo ari bumukore ku mutima. Yves Victorious aba mu matsinda ngahe? Sinzi umubare, hari ayo nzi, wenda hari n'ayo ushobora kuba ntazi, ariko muba mu matsinda angahe? Amatsinda nk'amatsinda azwi, mba muri Shekinah Worship Team, nkaba muri Alarm Ministries, nkaba n'umuyobozi mukuru wa Afleo nk'uko nabivuze. Afleo ntabwo ari itsinda rihoraho, ni movement yo guhuza abaramyi cyangwa se Afrika yose. Afleo irasobanura ngo ni Africa Let's Worship. So twebwe icyo dukora no guhuriza abantu hamwe umugoroba umwe, tugahuza abaramyi kugira ngo dufatanye twese turamye Imana ijoro rimwe, twese turi imbere y'Imana nk'abana b'igihugu, tugaprofita tugasengera n'igihugu. So navuga ko mba mu matsinda abiri na Afleo. Hari ikibazo wenda ntekereza ko n'abandi bajya bibaza, wowe ku giti cyawe ibyo bitekerezo ujya ubigira, tubyitegure ko mu minsi iri imbere ugiye kuzajya ukora indirimbo zo ku giti cyawe, cyangwa se wenda usanzwe unazifite ziri muri studio simbizi, ariko ikintu ujya ugitekerezaho, ufite gahunda yo kuba umuhanzi ku giti cyawe? Kugera uyu munsi ntacyo Imana irabimbwiraho, kandi nemeranyijwe n'Imana ko ntazapfa guhubuka gukora ikintu itakimpereye go ahead. So ngewe nahamagariwe gufasha abari muri career solo. Niyo mpamvu muzansanga mu makonseri menshi abahanzi ndi kubabakinga. Ni umunezero wanjye kubona na backing umuntu akaba successful, konseri yateguye ikagenda neza, abantu bagahabwa umugisha. So ntago nahamagariwe kuba umuhanzi kuri ubu, iyo mpano rwose sindayumva muri jewe kuba umuhanzi ku giti cyanjye, gukora career solo ntago ari ibintu byanjye. Cyakora nibiza nzumvira Imana, ntago nzayirwanya, ariko kugera ubu ntago ndabihabwa. Ndacyari uwo muri Shekinah, ndacyari umwana mu rusengero. Ikinyubaka cyane ni ukujya imbere y'iteraniro ngafatanya n'abandi kuramya Imana no guhimbaza, nkafasha n'abahanzi bateguye amakonseri bagakora icyo bahamagariwe nk'abashyigikira. Donc navuga ko ministry yanjye ari yo gushyigikira kurusha gukora ibyanjye ku giti cyanjye. Yves ni ze mpano yiyiziho, yaba zifite aho zihuriye n'umurimo w'Imana cyangwa se no mu buzima busanzwe? Hari ukuririmba, ariko cyane cyane
njya nkora counseling kandi ndashima Imana maze kubiboneramo umugisha cyane kandi maze kubona abantu benshi bahembuwe nuko twaganiriye, kumva umuntu yaragiye kwiyahura cyangwa yaramaze kurengerwa n'ubuzima mukicara mukaganira, simple kumuganiriza gusa ukamugira n'inama, Mwuka Wera akagushoboza ukanamusengera, umuntu akabohoka, uyu munsi ukamubona agenda yemye nta kibazo agifite, numva ari ishimwe mfite imbere y'Imana, kuko sitwe tubyishoboza, dushobozwa byose na Kristo duha imbaraga. So navuga ko ni ukuririmba na counseling, ariko counseling yanjye ntabwo iri professional cyane, ni kwa kundi gusa Umwuka Wera akwishoboreza ukegera umuntu ukamuganiriza ibintu bigahinduka. Ndatekereza ari ibyo. Tugiye ku mpano yo kuririmba, sinzi niba wenda buri gihe uririmba izahimbwe n'abandi cyangwa se ukaba wifite n'impano yo guhimba. Uratubwira niba wifitemo impano yo guhimba, ubaye unayifite wenda watubwira nk'imwe mu ndirimbo wahimbye zamenyekanye, uri buduhe na ka sample gatoya unayituriririmbireho. Impano yo guhimba ndayifite, ariko sofa indirimbo nahimbye ntabwo ziragera hanze cyane. Iyo mpimbye ibyo mpimbye kubera ko mbarizwa muri Shekina, ahanini niho mbishyira. So album yacu yararangiye, dufite launch vuba, so ni nayo mpamvu ubwo izo ndirimbo zizamenyekana mu gihe cya launch, ntabwo zirajya hanze ngo abantu bazimenye cyane. Izindi ni kwa kundi mushobora kwicara muri benshi, ukazana ide, undi nawe akazana ide, undi nawe akazana ide, mugaforma indirimbo. Abahimba barabizi ko bibaho, bazi ko bigenda. Hari indirimbo ya Shekina yitwa Ndakuramya, so abantu benshi ntabwo indirimbo barazimenya, ntabwo zirajya hanze. Niyo ndirimbo isiza vuba mu mutwe, ivuga ngo ndakuramya Mwami Yesu, ingoma yawe ni ibihe byose. Nkuko nababwiye ntago ndi umuhanzi ku giti cyanjye, so iyo ni indirimbo ya Shekina, nubwo ari njye wayanditse, ariko njyewe ndazandika gusa nkazitanga. Nibyo numva bimhesheje amahoro kurusha kuvuga ngo ndajya muri studio nge kubisohora. Yves tumubona ku cyumweru aririmba, ariko ntago tuzi umubare wa repetition akora mu cyumweru. Ajya afata umwanya uhari wa repetition cyangwa atahira izo mu matsinda ye? Yves rero ugeze mu rugo niho ushobora kumenya repetition nkora. Buri mwanya ngewe hahora umuziki mu rugo. Iyo mpari mu rugo umuziki uburimo, kandi iyo urimo mba ndi kuririmbana nawo, so bivuze ngo mpora practicinga, ngerageza gukora nibyo ntarabasha gukora, mpora nshaka ku improving imiririmbire. So igihe cyose ndi mu rugo, cyane cyane mu masaha ya mu gitondo, abakiryamye ndabasakuriza pe ndabasakuriza cyane, kuko iyo ugerageza gufungura umuhogo ugerageza kuwukoresha ibyo utarabasha, bisaba gusakuza no donc abantu tubana mboneyeho no kubasaba imbabazi kubwo kubasakuriza, singe ni umuhamagaro mba nshaka ku improvinga. So ndibaza ko icyo ngicyo cyo kirumvikana. Umuririmbyi mwiza kuri we ni umuririmbyi umeze uti? Umuririmbyi mwiza ngiko namukalifya ni umuntu ufite impano yo kuririmba, hanyuma akanabikunda, akanabivomerera. Ufite impano ndabisobanura, dufite abantu benshi mu matsinda atandukanye, ntihagire uza kuntera amabuye, ntawe ndi buvuge mu izina, ariko nyine ni ibintu bigaragara. Dufite abantu benshi bakunda kuririmba, babikunda pe, ariko atari ibintu byabo, atari cyo bahamagariwe, ku buryo ashobora gufata mikrofone yaririmba gusa ukumva biranze, kwihangana bikanga, kubera ko gusa abikunze. Tukamwakira mu itsinda, nyamara ashoboye sociale, akaza akadukorera sociale neza mu itsinda, ashoboye nko gusenga, akaba ari umunyamasengesho mu itsinda, ariko atari umuririmbyi. So umuririmbyi mwiza ni umuntu ufite iyo mpano y'uburirimbyi.
akanabikunda, akagerekaho kubikunda bisaba kubivunikira, kubiha umwanya, umbonye ahantu henshi mba nambaye écouteur cyangwa mba ndi kumwe n'abahanzi nshaka ikintu cyo kumenya kuririmba. Donc umuntu ubivunikira, wa wundi ubishakira ingredient, hanyuma akanabikorera practice. Hari abantu ujya muri repetition ugasanga niba bari gukosora akantu atinze kukumva, cyangwa se bari gukosora ikintu kijyanye n'imiririmbire ariko wararangaye, icyo gihe bigaragaza ko nta focus nini ushyira ku buririmbyi. Donc uba ugomba gucunga neza ukareba niba utaringwiza murongo nk'abandi, ubyitirira ko ari impano yawe. Ntekereza ko umuririmbyi mwiza ni umuntu ufite iryo jwi cyangwa iyo mpano yo kuririmba, ukaba uri umuntu ubikunze, bikuri ku mutima, ukanabivomerera. Hanyuma ikigeretseho noneho, kuko ari ibya gikristo ndi kuvuga, ukaba uri n'umuntu usenga, ubisengera umunsi ku wundi, kuko ikintu cyose dukora cyacu kiri based ku masengesho. Amasengesho n'urufunguzo rw'ibintu byose bishoboka, nta kintu na kimwe gishobora kunanirana mu masengesho. So igihe cyose uri umuririmbyi mwiza ukora ibyo byose ariko uri n'umunyamasengesho, uburirimbyi bwawe bugira impact hano hanze. Mu bibazo bya nyuma dushaka kubaza, hari ikintu benshi batavugaho rumwe, dushaka kumva nawe uko ugitekereza cyangwa se uko wakidusubiza. Hari ikintu bita gucuruza impano. Wowe byumva ute? Se birakwiye cyangwa se bakoresha n'imvugo itari nziza mu kubivuga? Icyo bita gucuruza impano, ujye ucyumva ute? Ndacyumva, ariko ntabwo ariko njye nkibona. Ari byo twavuga ko n'abashumba bacuruza impano yabo iyo dutanga amaturo, ariko nyamara ntabwo ariko bimeze. Ndatanga urugero rworoshye. Vuba hari concert ya Hillsong, ni abantu tuzi, bazava mu Bwongereza, bazaza bafite gutega indege. Kigali Arena irasaba kwishyura sound birakenewe, ama advertisement arakenewe. Ubwo ndi kuvuga ibintu byose bizasaba amafaranga, n'utundi tuntu twinshi na communication na byose bisaba amafaranga. So ntago turi kuri level yo kuvuga ngo ibyo bintu byose turabifite, ngo tuvuge ngo Hillsong yizaniye ibyuma ibiteretse hariya, ifite private jet irizanye, nta kintu na kimwe turi busabe. Bajya bagira ibyo bintu bakabikora, ariko hari n'ibindi biba bisaba ko dushyigikira umurimo kugira ngo bikorwe neza. Ikintu cyose cyiza kirahenda. Nimugoroba hari umuntu wahoze atwigisha aratubwira ngo uyu munsi mfashe 500 yanjye ngiye kugura fanta, no kuvuga ko fanta ngiye kugura ifite agaciro kurusha iyo 500 ngiye gutanga, kubera ko niba 500 yanjye afite agaciro kurusha iyo fanta, ndagumana 500 yanjye, sindi bugure fanta yawe. Bivuze ngo ikintu cyiza cyose kirigura. Niba dukeneye ko I'm sorry to say, ariko abanyarwanda tubyumve, kugira ngo dutere imbere, niba dukeneye ko tubona abanyarwanda, abahanzi nyarwanda bagera ku yindi level, twumve ko natwe kubashyigikira ni ibyacu. Kuki dushobora kubona Hillsong yaje tukayishyuhira tukayiha amafaranga menshi, aba bandi bo hanze bose bakaza ugasanga umuntu yishyuye 50,000, ariko twakumva ngo Patient Bizimana yakoze concert, ukumva ni za ndirimbo menyereye, kandi nyamara urayiririmba umutima wawe ugahembuka. Kuki utamutera inkunga kugira ngo nawe ejo mu gitondo abyuka agiye gushyira indi ndirimbo hanze ikomeze ihembura imitima y'abanyarwanda? So nge ntago mbibona nko gucuruza impano, ahubwo iyo ntanze na tike, akenshi twebwe, ndatanga urugero nka Alarm Ministries, iyo abandi badutumiye bafite concert, twebwe turavugana tukaza tukishyura amatike ya make wenda hari, kugira ngo tutagira tubangamira, wenda niba minimum ari 5, twese abaririmbyi tukaza tugatanga ibyo 5 nka tike,
tukishyura tike nubwo twari twemerewe kwinjira ku buntu, ariko kugira ngo dutere inkunga, kuko iyo konseri baba bagiye gukora iba yabavunnye, iba yabasabye amafaranga, kudodesha amayiniforume, gutumira amabanazi, ibintu byose bisaba amafaranga hanze, nta kintu na kimwe cy'ubuntu. So kumva ko kuba ari kuririmba yagurishije impano ye, wowe ukumva gusa waza ukicara nk'uri kunywa icyayi iwawe bakakuririmbira nk'abandi bakire bose, ibyo byagenewe umwami Imana, niyo tugenda rwose tukayiririmbira nta kiguzi twayisaba kuko ntacyo twabona, ariko tubyumve ko tubikora nko gushyigikira, ntago tubikora nko kugura impano, kuko impano y'umuntu ntiwayigura, uyiguze yaba yiguhaye ntago yakongera kuyikenera. Niko ngiye mbyumva. Muri ubu burimbyi bwawe ninde ufata nk'icyitegererezo? Mfite abantu babiri ndeberaho, ariko uwa mbere bari batatu, umwe arapfa of course, ari Pastor Martin wahimbye izi ndirimbo nyinshi cyane za Rwanda for Jesus, tuzi za Mana yanjye ndagushima, iziza nyinshi, album yabanje ya Rwanda for Jesus, ari mu bantu bayigizemo impact cyane. Hakabaho Aime Uwimana, umugabo wuzuye guca bugufi, wuzuye indangagaciro z'Imana, wuzuye umutima w'uburamyi. Ndamureba iteka, byonyine no kwicarana nawe mukaganira bituma nongera gukunda uyu murimo wo kuramya. Hari umuntu ubu bibona abifitemo nka career solo, ariko ukabona ni n'ubuzima bwe bwa buri munsi. So abantu nk'abo ngabo nibo mba nshaka kwegerana nabo cyane, nibo mba nshaka gutinda imbere, nibo mba nshaka gutindana nabo, akakubwira ikimuri ku mutima. Undi mugabo ni umugabo witwa Pastor Arsene Manzi, niwe wanyakiriye muri worship team y'Imasoro nkijyamo akiri president, arantoza ngera n'ahantu ntangira kuririmba nkawe, naririmba abantu bakavuga ngo aririmbye nka Manzi, kubera gusa kumukunda no kumureberaho no kureba ukuntu abishaka abikora, donc nigana maniere ze, kuko niwe twari hafi na hafi. Ntekereza ari abo ngabo muri kariyeri y'umuziki ndeberaho umunsi ku wundi. Urakoze cyane. Tugana ku musozo, turashaka kubaza akabazo k'amatsiko, uko tubireba Yves ni umusore kandi ufite imyaka yegewe hejuru, nubwo utayikubaje ariko wenda urabifatanyiriza hamwe uhita unabitubwira. Yves arateganya kurushinga ryari, cyangwa already ni muri aya mezi asoza umwaka? Ni ikibazo cy'amatsiko, niba binakuhokeye tubwire ufite imyaka ingahe ku bantu wenda babyibaza. Ngewe rero mfite imyaka 26. Yego, abantu benshi bajya bambona bakabona ndakuze cyane, ariko ndacyari muto. Ni kwa kundi gusa Imana ingutiza ubuntu, yaguha ubuyobozi ikaguha n'igihagararo kugira ngo icyo uvuga basi gipfe kumvikana, ariko ndacyari muto. Ariko kurushinga mu mutwe wanjye ntekereza gukora mariage mu 2022, donc 2022 niho ntekereza gukora mariage. Imana ibikunze bizaba, itabikunze bizaba nyuma, cyangwa se ibyegeze imbere mbikore kare, bizaterwa nayo. Nivuga ijambo rimwe gusa tuzumvira. Dusoza, gira ubutumwa ugenera nk'abaramyi mufatanya uyu murimo, ndetse ugena n'ubundi butumwa ugenera abantu babakurikiye, cyangwa se Christians in general, nabo ubagenere. Ikigendanye n'abaramyi, ndabaha ijambo riri muri Yohana 4:23 na 24. Igihe kiraje ndetse kirasohoye ubwo abasenga data bamusenga mu kuri no mu mwuka. Mu cyongereza haravuga ngo those who worship in truth and in spirit. Bisobanuye ngo dukeneye nk'abaramyi gusubira mu ijambo ry'Imana, kandi dukeneye nanone kugirana ubusabane bwihariye bwacu n'Imana kugira ngo worship yacu ibe authentique. Ntago iki gihe abantu bakeneye impano cyane, bakeneye icyihishe inyuma y'impano. So
igihe cyose ugiye gutanga banza wiyuzuze icyo ushaka gutanga, numara kuzura uzabasha gutanga bisendere. Ariko igihe cyose ugiye imbere y'abantu uri vide mu bumana mu mwuka, uzaba nka tono vide. Ingunguru iri mu busa iyo uyikubise irasakuza, ariko ingunguru yuzuye ushobora kuyivomamo ugakiza imitima y'abantu. Ndizera ko birakomeye, birakakaye, ariko birasobanutse. Abaramyi barabyumva cyane. Dushaka Imana bigishoboka kwibona, ibindi byose n'inyongera, amafaranga, amakonseri n'ibindi byose Imana irabitanga, ariko dushaka Imana tutayishakira ibyo ngibyo itanga, tuyishake kugira ngo turusheho kuyimenya, kuko niko kuyiramya nyakuri. Hanyuma abakristo bavandimwe badukurikira, badukunda, Imana ibaha umugisha cyane kubwo kudukunda no kudushyigikira umunsi ku wundi. Icyo nababwira nuko umuntu wese ashobora kuba umuramyi. Ntago kuba umuramyi bisaba impano yo kuririmba, kuko no mu masengesho yawe ushobora kuramya Imana. So twige kuramya, kuko amasengesho yo gusaba ibitangaza Imana ijya yohereza marayika akaza akagushyikiriza igitangaza cyawe, ariko kuramya ijambo ry'Imana riravuga ngo Imana itura hagati y'amashimwe y'abana bayo. So igihe cyose we wafashe umwanya ukaramya Imana ukayihimbaza, iramanuka yonyine ikaza igatura mu byawe. Kandi Imana yaje irakora, iyo Imana yaje iguhindurira amateka. Ariko iyo yohereje marayika nyine akuzanira igisubizo akisubirirayo, ariko iyo yaje ubwayo n'abantu barabimenya ko Imana yagusanze. So dushaka umutima wo kuramya Imana, bitwegereza kuyimenya kurushaho, bizadutera kubona Imana mu bundi buryo tutajyaga tuyibona. Turenge level yo kuyishakira mu bitangaza, tugere muri level yo kuyisobanukirwa ku buryo abantu badusomamo Imana aho tugiye hose. Nibwo butumwa numva natanga. Ayive, turagushimiye cyane ko witabiriye ubutumire bwa Nkunda Gospel. Murakoze cyane kutwizera no kudutumira. Imana ibaha umugisha. Urifuza kumva ubutumwa bwiza bugukora ku mutima, cyangwa se urifuza kumva amakuru atandukanye y'abantu ukunda muri gospel industry, kanda subscribe kuri Nkunda Gospel.